amaboko arimo gukora mama amaboko yawe amaboko yakora oya amaboko nako yakora tamu kusari musanga gatoro wigeze si gukora wogiye izina ariko kavuze bwa Hallelujah! Hallelujah!
bavuze nari bivuze none aha abana baba sasaka abana baba sasaka sasaka rugutwa baramaye none aha wisaye bara bashimana gutara haleluya uzukuna abantu bavuze tega matwi kukunura aravuze ngo ko wiri gusera mu manza akorwa ko batari wanyu uzamukura hehe reka mvuguze none kubane kumugara na rusuba rupfa batari ubuntu na mwavuze ubuntu mwavuze baravuze ariko wagasere kumwana wa muzakora ubukwe igwanu zayikora hehe yewawa we ndabivuze none ha urabane kumugaragaro kandi vuba haleluya ubukuntu bari kukubwira kandi bakubwiye muri karitsiye uhari nawe wumva baravuze ngo umugabo yagutaye ubwo ntubigiye gupfuka seba reka bavuguza none ha ntakusasaba umva mubiri amashuri wizi imane haya gakira diplome zawe imane guhaya kazi kumugaragaro bahari bakibireba n'amaso yabo n'abana bawe imane bahaya kazi bahari bareba n'amaso yabo tera haleluya wizeye baraka zima wizeye baraka zima wizeye baraka zima ndumva ndi mu buhanuzi bukomeye uyu munsi imana ikore ibitaga ashaka muzana umusaza umusaza naza umusaza ndeba hari inyuma naza umusaza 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 pasti for like her ndamaze kwakira imbaraga zima hari presence y'imana iri aha ngaha hari presence y'imana iri hano hari umuntu umunyuze aha ngaha hari umuntu bw'imana buri hano hari imbabazi z'Imana muze hari imbabazi z'Imana ziri hano hari marayika w'Imana amaze kujya muri aya materaniro marayika w'Imana amaze kujya muri aya materaniro tamaze kubona ukuboko kw'Imana tamaze kubona igitangaza cy'Imana hari Imana ikora hari imyaka itanu mwihorere arwaye papa eze neza gace maturutse masaka imyaka itanu arwaye atagenda tasibe bonekota sikinima uyu rwanda cyari gutoya ntabwo ari uwo gupfa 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 mwizeye imbaraga zima mwizeye imbaraga zima mwizeye imbaraga zima uhereye none aha duhamagaye ubutabazi bw'Uwiteka uhereye none aha duhamagaye imbabazi z'Imana uhereye none aha duhamagara igitangaza cy'Uwiteka uhereye none aha duhamagara kumara kw'Imana ikomeye Imana nkorera Imana ifite imbaraga Imana ifite ubutware Imana ifite ubutabazi taka uhereye none aha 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 imbabazi z'Imana zikora igitangaza ubutware bw'Imana bugaragare umugambi w'Imana ugaragare cyo gushimana kigaragare amasezerano y'Imana agaragare
imbabazi z'Imana zikora ibitangaza. Sortifala. Tushaka ngo bimenyekane ko ifi imbaraga zose hari imbaraga z'Imana. Bimenyekane ko ifi imbaraga z'abatari mu hari imbaraga z'Imana. Bimenyekane ko ifi imbaraga z'abatari mu hari imbaraga z'Imana. Bimenyekane ko ifi imbaraga z'abatari mu hari imbaraga z'Imana. Bimenyekane ko ifi imbaraga z'abatari mu hari imbaraga z'Imana. Bimenyekane bitamu kuja kumata cyenda. Uyu musoro ni gihunga akazi ubugambi w'Imana. Imana yakora igitangaza. Ni sina. Bitanyekane aho tuba muri karitsiye yawe.
Mukanya, tuh ada